ntabwo muzi nk'umunyamakuru gusa ndanamuzi nk'umubyeyi twigeze tunagirana ikiganiro bihita bibasaga nyine mbona abantu bahise bamakato bavuga ko ngo naganiriye na Nyesi turahura turaganira bisanzwe turamenyana nahise ntungurwa no kubona ahantu hose najyaga njya bahita bamakato bivuze ngo bahise banshyira mu gatebo kamwe nawe ntabwo wari umuzi se ntabwo wari uzi umurongo nari muzi nk'umudamu twahuriye mu mahugurwa yego nkaba nzi ko nanone yigeze gufungirwa ibintu bijyanye na politiki hari abantu batekereza wenda ni ubukene yabamo ni ukudakunda igihugu cyamubyaye ni ukurenga ku mahame y'itangazamakuru ni donc abantu bagenda bavuga byinshi barebye ibiganiro bitandukanye abavuga ubukene wenda bo nabumva nigeze no kubivuga reka umuntu ufite agenda gakabije reka mbisubire kasi epizode niko nitwa reka nizere ko umeze neza cyane gukurikira ibiganiro bya Max TV reka nizere ko uri amahoro nimba utameze neza nkwifurije kwihangana no gukomera wakabyarawe nta yena na kimwe ubuzima uzasanga bumeze neza ijana ku ijana uyu munsi bishobora kuba bimeze neza ejo mu gitondo bikanga cyangwa ejo mu gitondo bikaba bimeze nabi ejo bikamera neza rero ukomeza kwihangana ugakomeza gusunika ubuzima ni akagare urakomeza ukanyonga iyo uhagaze nyine uhitugwa uko byaba bimeze kose nica ahantu heza rero hano muri Saint Paul urahabona nawe hari ubusitani bwiza hari parking nini hari ibyumba byiza by'inama hari restaurant nziza hari guest house hari maison de passage iyo ushaka gukora ubukwe bw'abantu benshi cyane ntandi hano muri Kigali bibera uretse hano muri Saint Paul nongeye kuganirira n'uyu mubyeyi mwiza w'umuhanga ntari mukumbuye cyane yaramaze igihe ataza kuri Max TV twari twaramubuze mugwiza umeze neza meze neza nta kibazo usibye ninjoro hari ubushyuhe gusa hari ubushyuhe kabiri icyuya amazi agatemba ukagira ngo ni ikindi kibazo cyabaye ariko nta kindi ibindi ni ibisanzwe nyine nk'iby'abandi bose bahura nabyo yego mbere y'uko twinjira mu kiganiro cya cyayi cyawe kimeze neza abantu bari kukibona kiriya cyayi ahubwo hari igihe mba nakibuze ngo ngihe abantu kubera ukuntu abantu bakitabira nyine harya kiriya cyayi ubundi kimarira iki abantu kiriya cyayi ubusi nanjye ndataha nawe kiriya cyayi kugira ngo mvuge ngo kimarira iki abantu biterwa n'umuntu wagishatse n'ikibazo afite cyangwa se ikibazo ashaka gukorera prevention ushaka kugabanya ushaka kugabanya ibinure mu mubiri ushaka kurwanya ushaka kugira imbaraga mu gutera akabariro haba ari abagore n'abagabo ushaka ufite ikibazo cyo kwibagirwa urumva rero none si cyayi tuvanga ibirungo birenga 40 uvuga ngo ibirungo birenga 40 noneho tukagutoranyirizamo 5 bijyanye n'ikibazo watubwiye unyuze kuri WhatsApp hanyuma tukaguha icyayi cyayi cyitwa 5-in-1 tea kumbe ni ukuvuga ngo hano mu Rwanda dusigaye dufite umugisha w'abazungu nabonye bamwe ari ababirigi n'ababirigi harimo abafaransa abaholandi abahinde bahinga ibyatsi mu buryo buri professionnel bitajyamo ifumbire bitajyamo pesticide bakabyitaho ku buryo baraje banatura mu Rwanda bari mu ntara zitandukanye uzabumva za Rubavu za Musanze hari abo turi gukora nayo hari abavuye muri Australie baba ahantu bita Nyarubande hariya bataha mu Kinigi bakaba Nyarubande donc ni benshi hari n'ababa za Bugesera bafite bazanye n'amamashini bakora ama huile essentielle ariko nyine marchandise zabo akenshi na nubwo zigurishirizwa hano zigenda hanze bafite n'amaplantation ya za clou de girofle za patchouli ibyo ni ibyatsi bafite amaplantation za soje za lavenda za bafite ibyitwa lemon verbena bafite ibyatsi tutigeze dukunda kubona hano mu Rwanda wakibona ukabona kirajya gusa n'umwenya ariko ukabona wo uratukura hari nk'icyitwa tulsi gisa n'umwenya ariko cyo kigatukura donc ni bya byatsi twebwe twari twaramaze
gutakaza kwa ko tutabonye abantu bacu bakomeza kubyitaho ibyo nabyo biri mu byo uri gukoresha se nabyo biri mu byo nkoresha ariko nkabivanga na te du Rwanda ni cyayi cy'u Rwanda iki gisanzwe iki cyayi cy'u Rwanda kingiki ushaka kugura muri boutique ariko karite nziza kamem ugenda ukagura ino parti haba harimo te verte noire te harimo black tea green tea ibyo bigera nko muri bitatu uzabibona biri mu mabara nipaki ibirimo amabara atandukanye nese ubigurishiriza he mu rugi wawe urabigendana ntago mbigendana mbijyana kuma abantu bakabingurishiriza ugenda ubishye ushaka kumenesha amabanga bicuro hari nk'abantu bafite my coffee shop nkabijyanayo hari nk'abantu bafite ama alimentation wenda ariko abenshi ndimo kuba hasampa kuko ndacyakeneye cyane ikintu kijyanye no kubanza gukorana n'abanyabuziranenge kuko urumva FDA nibiki ushobora kugirana nabi bibazo nta nubwo alimentation yapfa gushyira ikintu kuri muri rayon utari wayiha utari wakibonera ubuziranenge uruvanga ibintu byawe byujuje ubuziranenge byujuje ubuziranenge ko narabyize nibyo nize yoga and alternate therapies byujuje ubuziranenge kuko bikorerwa hano mu Rwanda ntago nyashyiramo conserva izo bita conserva na expia ntago nyambishyiramo nubwo icyayi ngukorera instantanément kumara igihe ça dépend nguva ngo niba mfashe tuvuge romare abo bahinde bumishije nkayivangana n'icyayi cy'amajyane gisanzwe nkashyiramo ibindi byatsi bitatu ntari wite nkubwira bitewe nuko hazamo bizamo bitewe n'ikibazo umuntu afite hanyuma nkahita nkihereza umudira akakimushyira aratangira nko icyayi kitarimo akantu na kamwe ka additive kuko ibintu byinshi buriya nta chemicals ziba ziri nta chemicals ni ibyatsi niba tuvuge bafite barabona bonye bafite imashini zitwa alambic zikora ama huile essentielle twongeramo none se nta hantu na hamwe gihuriye kiriya cyayi kiba gihuriye na pesticide na chemicals na engrais chimique rekareka nta hantu na hamwe babihuriye urumva kiba cyujuje ubuziranenge haba hasigaye gusa certificate iturutse kushinzwe ubuziranenge muri FDI nanese abantu koko barakuganara cyangwa ntabwo baramenya ibyiza byayo abantu reka dore ingorane n'ubundi dufite ari cyayi ari nikawa urabizi ko ari ibihingwa ngengabukungu buriya sukeka ko abanyarwanda bamenye kunywa icyayi ryari none ikawa yo bantu ubu ngo yiyinywe ahantu abantu bakwita umukungu nta n'imyaka ngira ngo mbere ya genocide bwo abantu nta nubwo bari bazi ikawa yanyu ugiye kure cyane none na nyuma yayo abantu bagiye kumenya ko ikawa ari ikintu umuntu ashobora gufata akanywa bitinze cyane abahinzi ariko biriya bintu nyine urumva mpita mbyasosiya ni ibintu bijyanye n'ubukoroni n'iki no na kumwe Afurika yamburwa haraho numvise none urumva twe n'ikawa ikawa ikeneye wenda izindi processing ikeneye za rutongo numvise abantu bajyaga bayikaranga ku gikarayi bakayisekura mu isekuru bakanywa ariko noneho wenda reka tuvuge umwembe uzi ko hari mu gihugu cya Afurika numvise ni hehera nimba ari mu majyepfo nimba ari mu burengerazuba abaturage bahinga imyembe bazi ko ngo itagiribwa brute umva bazi ko ari ukujya kuyijyana mu nganda gusa imyembe bakayihinga umuhinzi barabahinzi nyine ba mega agriculture bakaza bakayihingira baraba farmers bakaza bakayihingisha bakayikoma bakayizitira umuturage akazajya abona umwembe ari uko anyoyeje iyo mu ikarito atazi ku mwembe ashobora kurya fruit gutya atabizi kuko nyine ni ukuvuga ngo mu ntambara nyinshi nyine ndwanamo harimo no kumenyereza abantu icyayi ko se kiba kiryoshye nk'iki cyayi gisanzwe cyabi abirura kubera harimo cyane ahubwo ni ukuvuga ngo ni icyayi unywa ukaryoherwa ukanakira ni muri porogaramu y'indi nize yitwa Heal Without Harm kira ntacyo wangije kira ntacyo wangije ko buriya indwara nyinshi abantu bazivuza cyangwa se bazivurwa hari ibindi biri donko baguhereza chemicals zakinjira mu mubiri ugakira ariko hari handi masirire yangiritse ku ruhande rumwe ugasanga nyine nta kundi byagenda kuko
niko bigomba kugenda kinini bagishize muri wenda tuvuge umuti runaka bawushize mu ngwa cyangwa mu ifu y'ibigori nyine bafite ibintu byinshi bagenda bakoresha nibyo bakoresha amasiro n'ibiki byose n'amasukari bazongeramo n'amazi no processing nyine na urayumva muri lab yego hanyuma bakongeramo hanyuma bakakuga ngo efende zirable n'ukuvuga ngo haraza kuzamo inkurikizi za wa muti zitifuzwaga ariko zigomba kuza bitewe nuko nyine ari umuti yego mu gihe kubyatsi kubyatsi iyo haramutse habayeho wenda nko kunywa byinshi birenze urugero umubiri urirwariza kubera ko ni nature kuri nature yego nta kuba wagendanye se ngo umuntu arebe cyangwa kirahari rwose urajya nkwereke kandi wetu hanyuma tumene kuganiriza abantu hagati turivuze kubahana nimero ubwo kuba gikeneye nuko naringacijemo kureka nene narakubuze tuganira ambira ngo wari waragiye mu nari naragiye mu ruguririya naba kirihera reka nzakibura dere nuko ngo kukimeze katurebe cyangwa yereka abantu ndabona uyu muhungu ahise afata ubugurica barimo garama amata kiraho neza kuri kamera bare nagize ngo ndimo ndahereza wowe hoya abantu nabo baraje kureba gurica barimo 200 grammes 200 grammes ari cyo kigura ngahe egerezaho mikoro 200 grammes nago nakuga ngo kigura ngahe kigura nyina ngahe conventionnaire se oya none se harimo ibintu bimwe se ntago ibirungo byose bigura kimwe ubwango icyo ni kivura cyubwo iki ngiki iki nicyo nakoreye umuntu aya twari kuvuga ngo kivura iki ntabwo byemewe ubundi kuvuga ngo biravura gifasha iki gifasha iki se nabyo nyine nk'ibyo ngibyo tutemerewe byo kwamamaza ni ukuvuga ngo wenda cyarinda iki cyarinda umuntu ibijyanye no kumagara madamu akajya agasomaho mu gitondo nicyo nakoreye kukinywaho mu gitondo na nijoro ariko nyine ibintu birimo bisaba ko abitumbika akabimaza nk'amasaha nibura atatu akabona kuza kubinywa niyo mpamvu hari igihe nshobora kuguha icyayi wagishyiramo mazi nyuma y'iminota mike ukabona bitangiye gukururuka kuko nashyizemo chia seed n'urugero yego hanyuma rero uyu muntu mubona ndibuze kubaha nimero ku bazashaka ibirenze kuri ibi ngibi mba ngukuyemo na byo bigoranye wahita nyibaha waza kwiba 8235066 7 abo nafite muri Canada adresse mujye mushyira mwahe mwohereza message WhatsApp Facebook ngo mbahaye imwe yongera hagira yongira so rero uyu mubyeyi mubona aha ngaha mugwiza numwe mu banyamakuru b'aba senior journalist yamaze imyaka irenga 5 akora uno mwuga urumva afite byinshi cyane itangazamakuru uretse kuba ari umuganga uyu munsi reka mu devie gato cyane mujyane muri ibi bintu bindi agiye kuduhaye ibitekerezo Anyesi Uwimana aramuzi impamvu rero muzanye Anyesi Uwimana nuko Ribu yahamagaje Uwimana Nkusi Anyesi ni inkuru isose muri iki gitondo turi no gukora ikiganiro ndavuga nti reka nawe yaduhe ibitekerezo urwego rw'ubugenzacyaha Ribu rwahamagaje Uwimana Nkusi Anyesi wahoze ari umunyamakuru akaza gusubiza ku bushake ikarita imwemerera gukorera itangazamakuru ku butaka bw'u Rwanda uyu mugore ukomeje gutambutsa ibiganiro kuri shene ya YouTube yita umurabyo yahamagajwe na Ribu kwa 26 ubwo ni ku munsi w'ejo ubwo yagombaga kwitaba uyu munsi muri iki gitondo kugira ngo igire ibisobanuro atanga nk'uko ibaruwa igitangazamakuru kitwa igihe gifite kopi urwo rwandiko rumuhamagaza ruvuga ko agomba kwitaba mu gitondo cyo kuri uyu wa 27 ubwo n'uyu munsi ku cyicaro cy'igihugu cya Ribu giherereye ku Kimihurura mu karere ka Gasabo ntabwo hatangajwe bla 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 ubundi se urashaka kumva Reka nibarize ngewe ikibazo cya mbere Nkusi Uwimana Anyesi uramuzi cyangwa wenda umubona nkuko ntabwo muzi nk'umunyamakuru gusa ndanamuzi nk'umubyeyi twigeze tunagirana ikiganiro bihita bibasaga nyine mbona abantu bahise bampakato bavuga ko ngo naganiriye na Nyesi
ariko nkaba nari muzi duhurira muri RMC amahugurwa yabaga yatanzwe na MHC yego turahura turaganira bisanzwe turamenyana ansabye ikiganiro ndakimuha nkimuha ariko nta nibuka cyane ibintu bijyanye nawe ntago nari nabitinzeho cyane numvaga kuba na umuntu ikiganiro YouTube channels ndumva nakimuha za 2018 nahise ntungurwa no kubona ahantu hose najyaga njya bahita bamakato bivuze ngo bahise banshyira mu gatebo kamwe nawe ntago wari umuzi se ntago wari uzi umurongo nari muzi nk'umudamu twahuriye mu mahugurwa yego yabaga yateguwe na Rwanda hayi yego nkaba nzi ko nanone yigeze gufungirwa ibintu bijyanye na politiki ariko kuba yarafungu warangije igihano numvaga nje nta rubanza namucira cyangwa se ngunje kubitinda aho nibyo bindi tugenda mu kibuga tutanazi cyane uramfite ukuntu nabayeho mbumubyeyi mba n'umuhamya wa Yehova ibintu bya politiki mbigendera kure hanyuma aho ninjiri aho nsoke mu gitemwe ko babyita ninjira muri rastafarisme abari bwo ntangira guteke kureba kuri politiki yabi y'u Rwanda yaba mpuzamahanga ariko nkaba ntazi ngo burya bwose iyo muri mu gihugu hari abagomba kuba pro hari n'abagomba kuba anti ngo nokuvuga ngo hari abameze abashyigikira leta bakayishyigikira cyane cyane hakaba nabandi wenda bavuga bati musigeho abo ngabo kandi bagakunda gufatwa nkaho ari abanzi ibyo bintu simbitindemo cyane noneho njya no mwitangazamakuru nubwo muvuga ngo nabahe mwitangazamakuru buriya navuga ko se naribayemo cyane ko naribayemo nkora ibiganiro ntajya kuri tere ngo menye dukino tuba turiyo ntabwo najyaga kuri tere ngo menye dukino tuba turiyo ni ukugenda ngakora ikiganiro nakoraga icyitwa bisi tugane nkitahira nkajya gushakisha ibyo nzongera kuvuga ejo no gukurikira imyidagaduro bisi tugane rero akenshi ubundi burayabaga ihuza cyane yangoroba ibijyanye n'ubuzima bw'abantu yego ubuzima rusange bw'abantu ubuzima rusange urumva rero wanakoreshaga rega nayo yangikoronyaga gukoresha n'amajwi y'abantu bavanye kuri tere wabaga ni nkaho ubwo wewe yego ariko bitinjira deep ngo njye kumenya muri politique ngo menye kanaka menye abadepite bakora gute abasenateri bakora gute buriya kubera iki abantu mu nzego zibanze batarimo gutunganya ibintu nk'uko byakagombye ntaga ahantu nahinjiraga cyane sohotse kuri radio rero nibwo ninjiye muri ibi ngibi bijyanye no kwiga umuntu kuko ndumva nabyize 2017 online nkoresheje yakure nkunyuza ahitwa Brahma Kumaris ari muri kwanda majye niho bakoreraga baracyanahara ariko hanyuma ninjira muri ibi bintu bijyanye n'ubuvuzi ariko kuvura umuntu ukamuvura impande zose atari kumubona yakomeretse ngo upfuke igisebe gusa udakurikiye impamvu yakomeretse ukinjiramo ukamenya kubera iki se ahubwo ari gukomereka cyangwa kubera iki aho ngaho ariho yakomeretse ibintu nk'ibyo ngibi bwa buzima buza muri psikoloji cyane hanyuma mpuye rero na Nyesi ansaba ikiganiro ndakimuha numva nishimye numva nta kintu binambwiye ariko nkaba narimaze iminsi nkorera ibiganiro ku macano yandazwe ya macano yahise amanura gutyo arafunga wagiye ukomanga wapi ntago nakomanza ahubwo nabonaga nyine na ukintumira yego nyuma nibwo nakomeje kugenda nsunika sinibuka icyo gihe numvaga nshaka kugenda mfite ikibazo gikomeye cyane ariko nejo nivanga 2018 cyangwa 2019 nshaka ko bankorera ubuvugizi hanyuma mbona ntago bari tayari barambwiye bati ntago ibyo birimo ntago bihari abantu ntago ibiganiro bikagira 150 nibo barimo kumbwira ngo ntabwo birimo ndicara nyine muri kwa kuntu kwacu dukora meditation nshakisha impamvu nishobora kuba yaturutse sanga bishobora kuba ari uwo ngo wa Nyesi nyuma rero nibwo nakomeje nyine gukurikira ngo numve Anyesi ibintu avuga ibyo ari byo ntabwo njyewe namucira urubanza kimwe nuko ntamugira umwere sibyo
uri kubivuga nk'ibitekerezo byawe bwite rwose byose buri muntu muri abangaba baza kuri ku channels nange nishizemo ubwo muciri urubanza nabangaragaje ko ibyinjye tujya tunenga haba harimo kwanga igihugu harimo kwanga igihugu se wakwanga ingobyi yakubyaye ishwe ariko behind that nyuma yo kumva ko utanga ibitekerezo hakaba hari n'uburyo ubiboneramo n'amafaranga tuba dufite amafaranga makeya tubeshye se none se dukora kae kazi umuntu yavuga ati niyo waba tuvuge ufite nk'inzu yawe bwite ukaba ufite inzu yawe bwite ukaba ufite n'umuri muhinga ukaba ufite naho kuri birye ibijumba by'abana n'ibirayi by'abana niki ariko still yubonye uburyo ubuzima buhenze kandi ukaba ugomba gufightinga kutke kuti ugomba gukora ibishoboka byose amafaranga akaboneka none uravuga ukideshareje ukivana ku ibitekerezo biturimerega buriya niyo mpamva abantu bamwe wenda banasara cyangwa abantu bamwe bakagira ibibazo by'amadepression byo kwiheba n'agahinda n'iki yutabashe gusora ibikurimo ngo ubiganirize abantu nawe birakuvuna niyo mpamva buriya iyo bagiye gupima ibimenye ibi iyo bagiye kugira ibi byegeranyo bigaragaza kwishima kw'abanyarwanda basanga tufite mu imyanya ya nyuma kubera iki abanyarwanda nyine bari muri sinzi niba navuga ko ariko duteye cyangwa se ni kwa kundi mu kinyarwanda bavuga ngo yagukanze ntibinturo baricecekera nta gupfa kumenya ikintu atekereza nta gupfa kumenya icyo ashigikiye nta gupfa kumenya icyo arwanya kurundi ruhande nge nkaba nabona ko ahubwo umuntu uvuga hanubwo nge namufata nk'umwanza ahubwo ngewe navuga ngo wa muntu ucece tutazi cyacecekanye ubwo urakurikirana wa wundi wavuze wasohoye ibimurimo akabikubwira akakwereka amabara ye yose akakwereka n'umutuku ni icyatsi n'ubururu bigende gutya kandi agatanga ibitekerezo ibyo avuga se bibe birimo uburozi cyangwa se birimo ntago nta muntu gutura ibyo uburozi ni ibihe umuntu ashobora kukubwira ngo Rwanda bazi ubwenge ubureka nkubwire ubu hari umuntu ushobora guhagarara agahamagarira abandi gufata umuhorenda n'urugero aho ere igeze aho tugeze hano muri iyi ere turimo ubona abantu baragize imyaka 19 mu munyururu abandi bakanawugwamo abandi bakabarakatwe burundu urumva ibyo bihomba abantu bagize ntago ntekereza yuko hari amagambo wavuga ngo yabe uburozi gutese gutanga ibitekerezo gutanga ibitekerezo njyewe ntabwo nakubwiye ngo simushyigikira ariko sinanamutera amabuye wenda ngo mvuge ngo hari ibyo yavuze bijyanye by'uburozi ubundi se ribi guhamagaye ko baguhamagara kugira ngo bagusobanuze turahita tumushinja icyo cyaha se kitabaho ntabwo turi kumushinza erega turi kuganira none se wowe ibiganiro akora mu mboni yawe nk'umuntu nawe wabaye umunyamakuru oya ntabwo nyuma yuko nkomeje kugenda ndeba nkabona ko agize ntabwo nari nkimukurikirana cyane ntabwo nari nkimukurikirana nyuma yuko ureba ukabona agize gute nyuma yuko mbonye nyine muhaye ikiganiro abantu bakabigira impamvu yo kumeza nubwo wenda ntazi neza niba ari impamvu yonyine yatumye bampeza wenda nanjye hari ibyo navuze byatumye bampeza nagabanyije kugenda mukurikira uburyo wenda keretse nonge nkagenda nkareba ibintu yavugaga ibyo ariyo yakoraga se hari abantu batekereza wenda ni ubukene yabamo ni ukudakunda igihugu cyamubyaye ni ukurenga ku mahame y'itangazamakuru ni donc abantu bagenda bavuga byinshi barebye ibiganiro atambutse ahubwo bavuga ubukene wenda abona abumva ariko kuvuga ngo kurwanya igihugu Oya kutagikunda pana kukirwanya kutagikunda nyine kutagikunda ubundi igihugu hari nabigeze kubimbaza ngo igihugu ni iki iyo uvuze igihugu buvuze iki wowe ubu bwawe ko ngiye wabona rabashubije wowe nsubize igihugu ni iki wabanje ukatubwira uko wabasubije aya agenda iyo uvuze igihugu wowe buvuze banza wowe umbwire kuko wowe urimo kwemeza yuko Anyesi yanga igihugu oya nge nago ndi kubyemeza cyangwa se wowe ndi kuvuga ibyo abantu bavuga hanzangaga baba bashaka kuvuga iki nyine baba bavuga iki ntago mbizi pe baba bashaka kuvuga iki ahubwo
Reka niba mbunawe kuzengutuganirize. Wabasubije ngwiki? Ngwari ukareka kunjana muri politiki. Ntago turi muri politiki. Ko nshaka kwicururiza icyayi. Ntago turi muri turi kwiganira bisa. Nshaka kwihera abantu ingemwe za kurikuma. Kurikuma surayizi. Ijwi kwikora icyari. Niryo jambo abantu batinya kurivuga ngo babavuze ngo ibintu bibi. Kurikuma ni ikirungo. Cyitwa ubundi ikinzari mu Kinyarwanda. Mu Cyongereza cyitwa tamarik. Icyo kirungo rero njyewe numva mfite n'umuhamagaro wo kuvura abantu mu buryo butinjira gusa mu mubiri bukaza no muri spirituality kuko buri iyo umuntu yakize indwara z'umubiri ni nabwo roho iba yiteguye kwakira nyagasani neza erega uzimpamvu ndi kukubaza bino bintu se mugwiza nukugira ngo urumva nk'umuntu wakoze itangazamakuru la politique c'est un jeu difficile it's a dirty game ni bintu bizwi don't ask me about politics turi kwivugira ku itangazamakuru kuko none ntabwo turi kuvuga politique none se nyine ko umva ikarita yari amaze kuyitanga ubwongo bwo noneho muraza kuza mu bigenze gute ntago ngende umunyamategeko ngo mitemenya itegeko rivuga iki ku muntu wakora amakosa yangiza umwuga w'itangazamakuru kandi atawurimo yaharakana waruvuze mu kanya ngo wemeranye n'abavuga yuko yababiterwa n'inzara kubera iki byemera gutyo kubera ko inzara imeze nabi hano hanze mwese ubu ngubu nujya kubona ukabona umuntu yagiye gutobora inzu nuko afite izo mbaraga zo kuyitoba ukaba wakora ibidakorwa se kubera undi nawe yagiye kuvuga ibiganiro abona ko bishimisha abamukurikira kuko abiboneramo gain donc elgagne abiboneramo gain runaka ariko nago wakora ibyo uboneramo ikintu binengwa na benshi ngo nukugira ngo erega kuba uyu munsi mwebwe kuba uyu munsi abahagaze mu ruhande runaka bashobora gushinja umuntu ko ngo arwanye ubutegetsi cyangwa se ngo yange igihugu bitewe n'uruhande bahagazemo ntabwo ngiye bihita binyemeza yuko mugwiza ndi buzano nanjye ngahita nemeza ko umuntu runaka yange igihugu sibyo kandi tuzi mu gihe runaka abantu we ubundi ufite imyaka ingahe guhera mu gitondo amakuru yose agiyeho mu makurama hakaba hagomba kuzamo iryo jambo nibura nk'inshuro 20 amatwi y'abantu yarazibye urumva propaganda iragenda noneho ininjira mu bantu nyine abantu bahita bumva yuko umuntu uteye gutya na gutya na gutya na gutya ubwo ni umwanzi w'igihugu niyo mpamvu nakubaje ngo igihugu ni iki igihugu ushaka kuvuga ni wenda yitabye ubingaruyemo wenda oya ntago mbikugaruramo wenda yitabye tuzamenya ibyavuyemo twari turi kwirebera biba biri kuri no mihanda nyine wowe reka nkwereke sibyo reka turebe abantu benshi barabizi ko turi mu nzira igana mu ijuru reka mbivuge mu rwego rw'ubukristu kuko benshi turi abakristu nanjye ndi umukristu niho nabatirijwe hanyuma ubu ngubu niga mu bahindu nubwo ntari umuhindu mu buryo bweruye ariko niga mu bahindu basenga imana ibihumbi n'ibihumbageza kandi bakubahana bagira donc bafite ukuntu bubahana mu bijyanye n'ibitekerezo umuntu afite kandi urabizi ko ibintu bijyanye n'imyemerere yo bigeze hano muri Afurika bacana n'imiriro bagatwikana ariko bo bafite ukuntu babibanamo bakubahana umuntu yagira ibitekerezo bidahuye n'ibyawe ukaba ufite ukuntu ugomba kumwakira ugasigara uvuga ngo ibyo aribyo byose duhumeye ku mwuka umwe dusangira ibirayi n'ibitoki dusangira n'ibishyimbo akenera amazi nk'uko nyakenera igihe kikagera akajya kuri tuwarete akayihagarika na bya birayi yariye nabyo bikamanuka binuka kandi yabiriye bihumura hanyuma twubahane sibyo hanyuma rero hazamo politike cyangwa se ubutegetsi buriho niba wenda ari icyo umuntu yavuga wenda umuntu avuze igihugu ukabihuza n'ubutegetsi buriho bukaba ari bwo ndavuga njyewe ubutegetsi kuko naje gushishoza nabwo ariko mpumuwe n'umusaza witwa Mpyisi avuga ati umuyobozi hari uburyo yasobanuye umuyobozi nsanganaho harimo akantu ni ukuvuga ngo umutegetsi wa gipolitiki abantu nabyo ntibakabyumve nabi hari igihe wavuga ngo umutegetsi abantu bakakureba nabi ariko ni ubutegetsi bwabona yuko hari ibintu urimo gukora birimo kubuvangira bikaba bushobora kuguhana
kuko hari n'itegeko ribuza abantu kurwanya ubutegetsi buriho eh nk'umuntu ronge wanyuze no muri témoin de Jéhovah sibyo mbwirwa ko ntagomba kwivanga muri politique uyu munsi nubwo njagira gutya nkayikomozaho ariko tubwirwa ko cyangwa se ntagiye no muri témoin de Jéhovah abakristo barabizi ubutegetsi mu gitabo cya Bibiliya mu bice bitandukanye cyane cyane muri Daniel no mu byahishuwe babugaragaza nk'inyamaswa zitandu genda ngo yegere uje kuyishotora uje kuyikora mu kanwa uje kuyikora mu matwi oya masamba se niyavuze ngo ni gisimba kiza cyane kitaryana ze ni giki yavuga ni gisimba nyine kiza kitaryana bamwe babihuza n'ibitsina ariko ngiye burahuza n'ubutegetsi ni gisimba kiza kitaryana iyo utagishotoye ntacyo kigutwara ntimugire ubwoba rwose ntago kiryana ntago kiryana none se bisigaye ababihuza n'inzara nabumva nabumva kuko nanjye nkomaje kuri politiki ikiganiro kirarebwa amafaranga kinjira bite byanya ariko yampaye ahubwo aho kugira ngo musakurize aho kugira ngo pana kumusakuriza sorry ako ndakagaruye reviens ndabonye ndakamize aho kugira ngo wenda umuhige cyangwa se utangire kumuteroriza kumutera ubwoba wamuhamagara ukamubwira uti bimeze bitari kubundi ibibazo ufite bimeze gute na gute na gute na gute numvise hari abavuga ngo afite ikibazo cy'uburwayi ntabwo wamwumvise umugabo wabivuze nawe umunyamakuru ubundi se ko abantu niba ushobora gufata inzu ukayubakira umuntu ujya kwicanamo ibyatsi sibyo kuki udashobora gufata umuntu nkuriya ngo urebe ibibazo afite usubvene ase besoin hanyuma umubwira uti rekeraho gukomeza urari ibyo urimo kwangiza uri kuyobya abantu bagende baganire nawe ariko banareba ikibazo afite bagikemure ubundi ariko siyo hajemo gukora icyaha bajemo kuganira kandi ibyo avuga bigize icyaha nise niba icyaha yagikoreshejwe n'ibibazo ariko ntabwo nyine ni baba ndabavuga ngo n'uwibishijwe n'inzara ntabura guhanwa uba wakoze icyaha icyaha ni icyaha ubwo turaza kureba ukuntu tuzajya twirirwa tuzengurutse icyayi cyane rwose tureke gukora ibyaha bikoreshejwe na views mubikoreshejwe n'imibereho nk'umudakunda muze tubahinge mwiza kurikuma ariko rero n'imvura yaratuvangiye imvura yaranze kabisa wigeze igira igihe ukumva agahinda ufite agahinda kenshi cyane gakabije cyangwa ahubwo niko niberamo yo kubera ikibuze ngo yo abantu bose siko babamo byaba bibabaje agahinda gakabije nta kintu na kimwe ahubwo kidateye agahinda muri ino si kuri ku buzima tubayemo nta kintu na kimwe kidateye agahinda ubibona ute se wowe wese kari gaterwa n'iki wowe kuri ubu ngubu indese wowe kuko buri wese aba afite ikikamutera kubona amafaranga kandi amafaranga yaboneka nayo agahita uyakoresha nyine ibintu byo mu rugo ukabona buri mwaka aho kugira ngo utere imbere usubire inyuma ni gute utagira agahinda oya hari agahinda hari n'agahinda gakabije ni ibintu bibiri agahinda gasanzwe hari ukuba wirirwa muri sitarago bisanzwe urifata gutyo agahinda reka nkubwire nigeze no kubivuga reka umuntu ufite agahinda gakabije ubu ngubu tuvugana ndi umuntu umwe mu rugo mu bana bose mama yabyaye batanu hasigaye njyewe na nyogokuru nuko abana bose yabyaye hasigaye umwana umwe marume nawe ubona ko nyine ubuzima ni bukeya yego okay noneho njyewe mfite abana banjye sibyo mba nifuza ko hari ahantu batera imbere bakagera ariko simbibone n'urugero umwana agatsindira kujya muri kaminuza ariko amafaranga ntaboneke kabona ntabwo azajyayo ukamubwira byihanganire kandi yatsinze ukamubwira byihorere guma aho ngaho agahinda wakabura agahinda noneho k'ibyo ubona k'ibyo ngibyo byose uba urimo kubona agahinda gakabije gaturuka kuki ariko bizansaba ko nsubira ku muganga hari umuganga nigeze guhura nawe arambwira ngo ariko ibyo ngibyo uri gucemerega niyo abantu bose babicamo umugwiza ntabwo hari umuganga wambwiye nyine hari ibintu twaganiye turaganira arambwira ngo hari impamvu wita ku bintu biciriritse ntiwite ku bikomeye bya ngombwa
Kusurumba atari ikibazo. Tekereza uhereye wenda tuvuge ufite imyaka 20. Harya ufite ingahe? 33. Ndi hejuru yaho. Urumva? Ugahera ufite nk'imyaka 20 wita ku tuntu duto duto duciriritse ukazarinda ugira senkandi wibereye aho ngaho wita ku tuntu duciriritse duto duto tutagira gahunda. Ibifite umumaro ukajya ubigendera kure wumva nta n'ikintu binavuze ntunabitindeho umutungo wawe bakawutwara. Diplome zawe wakoreye niba warize ukazijugunya hariya ntuge gushaka akazi ukajya ufata mu mifuka. Bikunda kuba ku bantu wenda tuvuge bavuka nko mu miryango ikize bavuka basanga ibintu byose bihari atibaza ngo ndarye iki ndanywa iki akarya yamara kurya ni nabo benshi dufite akarya yamara guhaga agahita ajya kuri social media ubundi ibipfa bigapfa akaza gutukana ubu ya mitungo nyina na se bashatse igashira ayishyura mo DSTV nanuzana na MTN na kiriya kindi harye ni Bbox gitanga internet simbizi byihorere wenda akajya ku mapisine ya kid akidamararira none iyo kikazagera wa mutungo bamusigiye akisanga urimo gutezwamo cyamunara kubera ko nese hari igihe cyageze kumva ubuzima urabuhaze yewe kubera depression oya naba mbeshe nta muntu nabesha gutyo kabisa abandi rero iyo bayigize depression rero bagira kuri urwo rwego ibyo biterwa gose waba ufite abantu 9 cyangwa 10 bagukeneye babaho kubera ko watekereje warinze ukavuga ngo ugiye kwiyahura erega ibyo ni ubupagani reka ngo Imana yarandinze nunda yishima pe kuva muri 94 nahise ntagiri nuwajya ngo nari ndi mu nzira yo gushaka Imana ntagiye na kimwe nubwo ntagiye muri icyo kirokore na ngo njye gusirimbayo ntagiye na kimwe ntigeze mbaho ntashaka Imana no gukiranuka kwayo numva mbishaka kandi nkabikora mu buryo bwanjye bwite apana ubuyobowe n'idini nyuma bigeze muri 97 nibwo n'umunani nibwo ninjiye mu ba Yehova mu bahamya ba Yehova banyigisha Bibiliya ariko nabwo ntabwo nagezeje kuri rwa rwego nyine hari impamvu yatumye nagera kuri rwa rwego rwo kubatizwa ariko sibyo nzi neza agaciro k'ubuzima ntabwo mu bintu byose bishobora kumva abageraho biyahura cyangwa abawenda baranago babaza agaciro k'ubuzima erega ubu agaciro k'ubuzima iyo bakubwira agaciro k'ubuzima ukurikije Bibiliya barakubwira ngo Imana yaguhaye ubuzima ikugira uwo uri we kandi iri yiteguye kugufasha mu bibazo byose ufite uko byagenda kose aho ngaho ukaba mu byiringiro ukahora wiringiye ko anytime ibibazo ufite bizarangira siwe watangiye uvuga ngo abantu ngo turi ku igare ngo umunyonga kugira ngo udahagarika rikagwa noneho twe twemera ko ari ku ruziga ni ku ruziga ni ukuvuga ngo ni round table ya yindi nini ntabwo ugomba kujena kandi siriklasi bigumya bigenda gutya noneho bikazagira gutya bikakugeraho noneho bakakubwira abahindu bo niba ndi bwifashishe ibyo babigisha bakakubwira ngo igihe urimo hano ku isi waje mu bintu bitatu waje mu masomo uri ku ishuri amajisa ntiyabibaririmbiye nimwanga iby'abahindu mujye mwumva amaji sibyo nimwanga iby'abahindu mujye mwumva Clarisse Karasira bari abana bose ntibatanga amasomo ba niyo bosi ko ntibatanga amasomo hari n'undi nonone abonye wazanye umuvugo bamwita Yves baze kujya kuri page yanjye kuri Facebook yanjye kuri profile nabishyizeho ni ukuvuga ngo hari icyatuzanye hano ku isi twaje kwiga ariko nanone ni amahirwe twahawe selon les hindous ni ukuvuga ngo muri incarnation za mbere wari kuba waravuye mu mubiri roho yawe ikajya mu ihene bakayiteka brochette none kuba uri umuntu ahangaha c'est ta chance de corriger ni amahirwe wahawe kugira ngo ukosore ibyo bita karma ni ibintu birebire cyane twarara hano buriya tuba muri karma icyo ni icya mbere icya kabiri icya mbere nakikubwiye ni ku ishuri icya kabiri ni amahirwe icya gatatu ni mission ni ukuvuga ngo icya mbere ni ku ishuri
icya kabiri ni amahirwe ayo mahirwe rero noneho ni yahita byara mission yakuzanya no kwisi ukamenya ngo naje hano kandi iyo mission nayo kuyimenya ni ibintu biri donc amadina arabirwanya ni ibintu umenya unyuze mu itariki wavutseho n'izina wanyu bakwise ukimara kuvuka buriya byose bifite igisobanuro arakuvuga ngo rien n'arrive par hasard nta kintu na kimwe kiba hari impanuka ahubwo ikintu cyose kibaho kubwa impamvu ibyo byose rero kubisobanukirwa byaragiye bingira wa muntu uresista agapersista uko ibibazo byaba bimeze kose uko ibibazo byaba bimeze kose ntago nabesha abantu byari n'abantu batanga ubamye akaba ngo bifuje kuyahura ahubwo nkunda ubuzima hahandi n'isari giye kigeze n'agacurane gatoya kamfata nka ewana nkajya muri sauna ejo nabonye sauna ariko mbere ni ngena yikoreraga yo mu ndobo vubangana vumba ikintu bita sauna ariko mujya mumeho ngo mu Kigali kimeze gute na Kigali mama muba muri Kigali yihe utazi sauna cyangwa bangu ufite amafaranga utari wafata igihe ngo ugende umari cyumweru ahantu muri hoteli bakugaburire pana guteka bakugaburire ubyuke urije numara kurya wongere usubire mu gitanda ugaruka ufate machine wandike hanyuma ikigoro ubuze gukora sport uzamuke hejuru ama hotel menshi abari mu ama etage nyine birumvikana ufate umuyaga ukore bend bend de vent uwoga umuyaga ye baba we hanyuma baze kugushyira muri sauna bakuva nima gushyire massage ndabararitse muzaze duhure hano bita Nyarubande nanu mu majyaruguru bita Nyarubande muri ni hotel itwa Frigate ariko iri ahantu heza hakonje heza koko heza koko kandi ni hafi y'ibirunga reka twitahire rero mu gututahe twabirangisha ibyo twavugaga ndashaka ko abantu batekereza ku bintu bitatu icya mbere batekereze kuri buno buzima turimo none uko babugira bwiza icya kabiri batekereze ku buzima bwa nyuma yo gupfa abenshi ntibabyemera bazi ko ngiyo dupfe biba birangiye icya gatatu batekereze ukuntu bahindurira ubuzima umuntu nibura umwe kuko bino bintu turimo kino gihe turimo turi mu gihe kibi Bibiliya yavuze ko ngo ari igihe cy'umubabaro ukomeye ariko abatemera Bibiliya cyane bavuga noneho kucyo bita transition murayumva nko kwambuka kwambukiranya ha kuva ku kintu kimwe ujya ku kindi ejo bundi kuwa mbere nibwo abo muri ya dini nakubwiye ya Hindu bizije icyo bita Diwali umunsi w'imuri hari ibintu bambwiye numva bishaka kuba bifite ishingiro cyane cyane ko abantu benshi bemera nyine ngo imperuka izaza ngo ikubika ibintu byose ariko iyi mperuka na mbere njye naratekerezaga nkasanga ari imperuka itazaba iri mu buryo bw'ibifatika ngo turandure bino biti tusenya no mazu nk'uko Petero yabivuze ngo bikunda ngo bizahishwa no gushya cyane ahubwo hazabaho transition hazabaho guhindurwa abantu bakava mu ntambara binjira mu mahoro abantu bakava mu mibabaro binjira mu munezero sibyo abantu bakava mu bwumvikane buke binjira mu rukundo rusazi ibingibi abandi bantu bashaka kunyumva cyane kurushaho na barasta kuko babigisha peace and love hahandi amahoro n'urukundo bizaganza ikibi cyose abo biziza Diwali baravuga ngo babizihiza insinzi y'urumuri ku mwijima urumuri rutsinda umwijima
intsinzi y'ubumenyi ku bujije la victoire de la connaissance sur l'ignorance iyo bisobanura niyo mpamvu narimvuze ngo abantu bakora ibyo bintu bitatu bahindura ubuzima nyine nuko uhinduriye umuntu ubuzima ubumufashije kuva muri wa mwijima akaza mu mucyo nwari umakombaza nyese burase kuki tutatekereza yuko anyesi n'abandi wenda bameze nkawe n'iki baramutse bahinduriye ubuzima sibyo isi ishobora kubamo amahoro kurusha kuba wamufata ukamutorutira sibyo kurusha kuba wamufata wamara kumushyira ahantu akiheba yatinya kuri uwo mutorutira niyo utamutorutira yatinya kuri umutorutira akiyahura sibyo noneho kandi haza ikintu bita karma karma ni igikorwa sibyo tubaho muri karma mu gifaransa baravuga ngo c'est la loi de cause à effet ni tegeko ry'igikorwa cyangwa se ry'impamvu n'inkurikizi z'icyo gikorwa bivuze iki bivuze ko hari ukuntu dushaka kubana neza umuntu mu byukuri wavuze amagambo mabi ariko adafite katiyusha harya niko yibazita ntago mbizi kaba nta na air cut ragira akaba adafite na pistole sibyo ugahita uvuga uti buriya arimo arabiba inzangano ibintu avuga n'uburozi eske ibintu avuga n'uburozi araroga nde nande abanyarwanda ninde utazi ubwenge uyu munsi ushobora kumubwira ngo angakanaka akamwanga niba nje nshobora kuza nkavuga amagambo akagutera kwanga kanaka uri umuswa ntabwo ari njyewe wenda ndi umugome njyebwo naba mbaye umugome ariko uyu nguyu nawe ariko sosiyete irimo abo bantu babaswa nyine kubera iki irimo abantu babaswa kubera iki tumaze imyaka n'imyaka twiga abandi turi intore ntabwo abantu bose rega bashobora kuba bari kuri kalibre imwe ntabwo ari ngombwa ko baba kuri kalibre imwe ariko nta gikorwa kibi cyoreka imbaga gishoboka kidashyigikiwe n'ubutegetsi ahangaha nabikubwira ntabwo ubutegetsi bwacu ukurikije ko n'ubundi mwenda batuvuga ko turi leta y'ubumwe bw'abanyarwanda ere u Rwanda rwubakiye ku bumwe ntabwo dushobora kwikangira imwe ngo nkanye si ngo nkusu w'imana ngo elemanga arimo aravuga kuri YouTube ubundi se YouTube igibwaho n'abangahe ariko ni umurongo munini oya abantu bajya kuri YouTube barajijutse ku buryo sibyo ntabwo umuntu muri kino gihugu z'ibintu byose dusabwa ugeze ku rwego rwo gutunga smartphone akareba nkusu w'Imana nyese ntabwo ari wa muntu wabwira ngo angakana ngo bikundi cyakora wenda sinahakana ko wenda aramutse abivugiye nko kuri radio igera za Nyamagabe wenda bitagira impact ariko umuntu bivugira kuri YouTube na oya gute se yego ubundi ubutegetsi dufite sibyo ntabwo nyindi ubwite ubuyobozi cyane ubutegetsi dufite nibwo bushobora kuza kwica cyangwa se bugakiza ibintu byose biri muri kino gihugu reka twitaye babifitiye ubushobozi reka twitaye ndabizi neza babifitiye ubushobozi bafite ubushobozi mana yanjye iyi leta ifite ubushobozi ku buryo nta kintu cyapfa gupfa gutyo gusa yego keretse ari byo keretse ariyo ubwayo iramutse igize gutyo ikavuga ngo ibi bintu tubigende gutyo ariko ngo iki uzagenda urebe no na reka dutayimwe reka dutaye kandi nano gutya ubusanga harinzwe abanyerondo bahari umutekano ucunzwe iki gihugu gifite umutekano kuri urwo rwo hejuru ntago ntekereza yuko reka dutayimwe reka dutaye turabwira abantu ngo baze bagure ingemwe shange y'amafaranga abantu baze bagure ingemwe y'amafaranga ese urugemwe rumwe ruba rugura ngahe urugemwe rumwe rugura 5,000 byonyine kandi tukarukugeza aho aho uri mu rugo iwawe iyo rwumye se nta ntabwo rwuma ingemwe za curcuma zimeze nka za ndabyo za kana urazizi nta ndabo zabaga zimeze zirandaranda oya reba indabo zigira ibiba bijya bikomera nk'iby'amakoma biba birabo byinshi urwo rugemwe rero ntabwo rushobora gupfa ni ukuri muze mugura ingemwe muze tubahe icyayi 5-in-1 tea mukemure utubazo muduhe no ku mafaranga
ni 0788536667 ukatwoherereza message ukavuga uti ndashaka icyayi fite ikibazo kimeze kunuku cyangwa se ndashaka urwo rugemwe rwa kurkuma ngewe nicururiza ingemwe nago nkora politique nta mwanya wa politique nkeneye bose nta nuwo nabona ntazamera nka yanguje inguje inguje ngo yuri igiti igiye kurya amapera igezeyo rero nyirumurima wa yayibonye hushushushe fata igiti atangira kuyitera imijugujugu kandi ngo hari harimo amapera yatukuriye inyoni zirimo ziyarya inguge irangira ngatungwa n'ubundi byari bituma ese Of course, Cassie Episode, that's my name, Kabu.